Mukomere cyane umukunzi wanyu Makonda aramukije nkuko bisanzwe. Ndagira ngo tuganire ku magambo make, ku magambo make ataribuze gutwara umwanya, ariko kandi uyu munsi navuga usumuti abahisi n'abagenzi mubaheho, kwikubitira umusige ku maso, ubundi nawe umusige ku maboko, kugira ngo mwibogobotore ingoyi babohesheje. Byari imbere nka bya bindi ngo mwe mbe mwabagabo mwe hano baba babahoboye hano baba babahoboye mumbabarire ngo mbe mwabagabo mwe hano baba haboheye ubwo kubisubiramo byavuga uw'Imana yasize amavuta ku rurimi nawe ugiye wereka ibi ntabyo nashobora rwose niba baba baboboye murantunga ubwo rero aho babahoboheye mugomba kuwasiga uwo muti kugira ngo iyo ngoyi muyice kuko biragaragara ko n'ukuri imyaka abanyarwanda abo bantu bo mu karere babayeho mu icuraburindi mu mwijima n'ukuri nuko abantu ntabwo bigeze bakanura ngo barebe abantu ntabwo bigeze bareba umuntu baboshye ngo ninde abicanye amabande injiji zigize abasiyantiste n'abasiyantifike injiji zigize abashakashatsi hari umushakashatsi mperutse kubona rwose ibyiwe umushakashatsi bitatu muto mundahiro uzi ubwenge bwe buhera muri 92 ibyo ashakashaka kuba muri 92 kubera ko nibyo ashobora kugenekereza nta bindi ntashobora kujya inyuma ngo arebe Tom Ndahiro nyiri ya Past TV yayindi ngo yagiye kureba iwabo wa Mako Tom Ndahiro rwose ndamureba kwicara inyuma nibyo nkunda kubwira abantu iyo mbonye umuntu yifotoje ari abantu bifotoza cyangwa aho akore ibiganiro ugasanga ni muri biblioteke yiwe iwe ndabyumva hari abantu bemerita ariko wajya kuntu ukabona umuntu w'ikigo ry'inka Tom Ndahiro bita bimuzi inyuma ariko sinzi niba ibintu biri cyangwa bishobora kuba ari ibinyoma ariko ndagiza mbabwiza kuri ko Tom igihe cyaje ntamya neza ko nutiyahura uzabisobanura neza ibintu nibibiri nukwiyahura cyangwa ukabisobanura ko ibihe byahindutse ntabwo ari kwakundi twakomeje kujya tubabwira ntimubyumva ariko mukagira ngo wenda se isi ntabwo iboroye nta kintu bategereje ntabwo muri inka zikamwa ntabwo muri ikiyaga kibitse peteroli ntabwo muri iki usibye gusa ikinyoma iyo mufata abana bato cyane mukababeshya amateka nkaho amateka atazwi cyakora hari umuntu uvuze ku kiganiro
agira ati bari abantu basigaye kuri mute bakangutse hirya hejo birashoboka rwose birashoboka kuko niba ibihe bisimburana buri gihe hagatorwa amategeko mashyashya iminsi n'imyaka bigahinduka ubwenge bwa bigakomeza uko udashobora kwemera neza udashobora gutekereza impamvu abantu bahagurutse bagakora revolution ku ngoma ya cyami aho wahagera ubwonko bwa bukabusinziriye bukabyuka muri 92 ndabwira wa wundi Tom ni ikibazo gikomeye cyane ni nabyo bibazo rero twagumyemo kuko abantu bakomeje n'undi gutegera ijosi batikomeje gutegera ijosi FPL ariko ndahamya neza ko abamaze gukanguka nabo ni benshi cyane hari abantu rero benshi cyane bakomeje kunyandikira mwakomeje kunyandikira mubwira ngo ni hitwaca ni hitwanyura nkuko nawe babwegewe nkunda ku munsi mbona message anuva rimwe jo ndambwira ati niko ati birambabaze iyo nkwandikiye ntusubize none ufata screenshot muhereza muhereza message ziri kuri WhatsApp kuri telefone imwe arambwira ati ntabwo nzongera kukurenganya kubera iki ushobora kubona nta gusubije ukibwira ko nta gusubije ariko nshobora no kugusubiriza mu kiganiro ndi gukora bivanye n'ubutumwa wampaye bivanye n'igitekerezo watanze ngakora ikiganiro ariko nibanze kuri yangingo wampaye ubwo rero abambwira ngo twacaye twanyure mbabwire bavandimwe rero wicaye hano mako yicaye ukaba ufite umutwe ujegajega ngira ngo ibyaza ari byinshi cyane bimwe byakuvana mu nzira ugomba kwicara ugatekereza ukabanza ukamenya uyu muntu ninde ari nubwambira mbonye giye waranzi kubera ko mba kuri shene bigenda uko bigenda uko bigenda uko akamenya akanyiga akamenya mako akunda iki mako avuga ibiki mako ashimishwa n'ibiki ibintu nk'ibyo none abantu bashobora kukwiga yarangiza akaguha makuru amakuru ajyanye nuko agutekereza kugira ngo akukure mu nzira ibyo bibaho ikindi ndababwiza ukuri ko urubyiruko barahari benshi cyane biteguye biteguye kubohora igihugu barahari ikiri kubura nimbarutse ariko nayo kagato kikagiye kugeraho iyo umuntu ampamagara akambwira ati je nshaka kugana FRN icyambere cy'ubugitsinzwe ndangira inzira aho ngaho wacyonone kuko hari abantu hari uburyo ushobora kwisuganyuka bimenye hari uburyo ushobora kwisuganyuka bimenye akaba rero n'abandi bambwira ati dutera inkunga ati hari abantu bafite amafaranga ariko tugomba kugira ati tugomba kubageraho bakanandangira n'amazina aho bari biriya ubutumwa mu mpa ntabwo mbusuzugura ariko ibi byose impamvu mbikora hari igihe mba nirinda kugwa muri wa mutego ejo abantu baragiye bagiye kwa kumuna amafaranga ku ngufu barangije baramwisha ati dore na message twandikiranaga nande namako ibyo byose rero ibyo mba nkora mba myirinda kubera ko uwo muntu icyambere cyo yakombye kubazwe uwo muntu ukanyoreza nimero ya telefone nkamuhamagara agiye kwivuganira nawe ibyo byose ni ibintu byinshi cyane ndabwira ngo hari abatwemere amamiliyoni atari nibyo gusa sinzi noneho uwafashe nibari bya bindi bya by'ubutasi bakora ngiye kubona mbona Louise mushiki wabo ati uraho mako erega reka mbabwire hari ibintu yabisekeje tuba mu bintu byinshi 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 cyane ku buryo uri umuntu wa wundi umutima usimba wabivamo ariko kubera ko tuba dufite icyo twiyemeje no ntacyo bitubwiye ntacyo bitubwiye gikuru nuko uba ufite umurongo nkibaza ngo Louise mushiki wabo yandikira mako gute kubera iki byagenze bite si inshuti yanjye ariko noneho umuntu ashobora guca muri ibyo ngibyo ibyo bahakinga bagakora indi account imeze nkayo y'ubutasi kugira ngo mako bamudurumbanye mako bamutera ubwoba mako bagire gute simbizi ntabwo kamera yangi rwose iracyari fake ariko iya account ni ya Louise mushiki wabo koko umuntu ashobora ngo uraho mako ukimara kubibona yavutse kuri 22 z'ukwa kane no z'ukwa gatatu
Oya ngira ngo ni April ngira ngo ni yeah ukwa gatano me yeah ukwa gatano amumwe tangatu nari mu Kigali ariko agaza cyakora muzuga nge niba ari nawe rero azama amagara kuri nimero ya telefone Iza kuri University ya Harvard yagiye kuri University National y'u Rwanda yabaye Quebec ni umunyakigali no ibi byose nta kuri byo nta kiba bimbwiye kubera ko igikuru nuko iyo umuntu afite imbaraga zo kujya hagaragara nk'uko ngoko aba yaribohoye ariko iyo umuntu akigenda yihishe nuko aho hantu burya nta bushobozi aba hafiteho ikindi ndajya ngo nkibabwire iyo umuntu agenda yihishe nuko ahuri nta mbaraga ubufite zo kuha kontrola zo kuhaba nta bushobozi ubu uhafiteho ahubwo ho abagufite imbaraga iyo ugenda wihishe ariko iyo ugenda ahagaragara nubwo ashobora kuba ari abakugirira nabi ubufite imbaraga zo kugaragara ntabwo rero ngiye kumara umwanya ndi kuvuga kuri utu tuntu nagira ngo mbasesengurire akandi kantu nibagiwe nuko hari umuntu wambwiye ati jyewe uramenye ntumvuge ubushize uruze kuvuga ku makuru yawe kuri za yituna kamudaya jye murabizi ko mako hari ibintu ntashobora kuvuga ngo ibintu uze kubivuga ya impamvu mba nkeneye amakuru yose no kugira ngo hataza kugira ibyo twibeshya ngo biriya ntacyo bivuze zayituna kamudaya abantu barambwiye bati bamwanyuje message bati zayituna kamudaya yagiye mu Rwanda ati yaratashye ati n'ibyangombwa yarabisubije ndabibabwira burako ari ibintu ndashobora kwicarana hanyuma rero naje kubona ubutumwa bw'umuntu uri Londres yambwiye ati zayituna kamudaya ararwaye ameze nabi mu musengero ntabwo yambwiye uburwayi arwayemo yambwiye gusa ko amakuru bampaye atariyo ahubwo ararwaye ameze nabi mu musengero okay abasenga rero ni musenge abafata amashapure muyafate abasoma avuga dua yo yabarwayi mu zivuge abiyiriza mwirize ubwo nuko kuri cyo ngiyo cyantu ze cyazayituna nkivuyeho ubwo amakuru yose ndamya ko cyura kwanyavuze hari undi muntu nawe wamamagaye kare ambwira ati rwose umuntu uri muri Kenya ndagusuje cyane kandi ukomere uwantumyeho twavuganye na muhaye link y'uburyo amafaranga agomba gutangwa hari undi muntu nawo muri Arizona wabinsabye narababwiye ngo iki gihe amafaranga uburyo bwose bukeneyewe bwose umuntu uri muri Amerika ntamya ko byoroshye uri burayi muri Australia muri Asia ya link ya FRN ni www.cnrdfrn.org hanyuma rero nkabona bibwiye uwakivuza ko nshobora kumufasha kandi akabona ko atabishobora harurutse kubimbwira wa hano muri Canada uwo muntu nawe akenshi ushobora kugufasha nkoresheje iyo nzira n'ubundi ariko ikibazo kigaragara umuntu akaba ati jye ikarita yange ntabwo nayitanga sinayikoraho rwose bayibona nose muvande wowe ugitinya ko ikarita yawe ushobora kuyikoreraho payment y'amadolari 10,250 wewe ushobora kugira mu rukiko ugahagara ukavuga ukuri niba utinya ngo ikarita yanjye bataza rega mbanze mbabwire hari ikintu kimwe iyo mugiye gusaba ubwenegihugu barababwira ngo hari ibintu ngo wigeze wiyungana n'umutwe n'uyu nta hantu bigeze bakubwira ngo ntuzatabare igihugu icyo ari cyo cyose n'igiterwa kikajya mu kaga igihugu icyo nta na hamwe Ibi mvuga ntabwo ari uko mbivuga ari uko nuko nzi neza ko ni uburenganzira mpabwa no kuba umuntu ntabwo ushobora kumbwira ngo kubera ko ngo wahunze igihugu cyawe ngo wakivuyemo akarengane wagiriwe kakakomeza kugirirwa abandi ngo nte nohoya ngo bwenegihugu wabusubiza hanyuma rero abambwira bene ibyo bintu mwese mwe mwumva ko nta kintu muba muri kumbwira muri kubunyereka ko gusa mumbaye nka Petero ageze hahandi Yesu batangiye kumutambika ibiboko atereko uwo mugabo ndarengana ntaho muzi nyamara mutambuka kimwe mumeze kimwe murasa ntireka reka ubwo uko ni kuma mubaye
Hanyuma rero akantu nshaka gusorezaho nagira ngo gusa mbabwire ko amatangazo yanyu angeraho ariko kandi nk'ubu ngubu bibaye isaha 7:20 sana muri Houston Texas mu gicuku ubwo nabyita mu gicuku ni mu gitondo ko tubyita ndagira ngo nsinzire nk'amasaha 2-3 ubundi mbyuke nge mu kazi kabandi ariko kandi isaha y'indyarya igeze ku isahani abantu bakomeje kuvuga barasakuza barabati nyamara karengane karadukorerwa FPL kirukanga ntiyabona abajenosideri nimubafate barakomeza uwari we wose babonye ndetse n'abanyamahanga arabo bagendaga birukaho babona umuntu gusa kora kose n'umunyarwanda bakajya kuruga umuntu bajya gusanga umuntu bagasanga umuntu nubwo bimi bavuga ntaruzi n'icyo gihugu ntakizi ngo FPL uko byabanje kugenda mu kubitira abantu bagira ubwoba abantu bayihakana ubwoko bwabo bahutu bigira abatutsi abandi bigira baki ntazi rekada abamako bigira ubundi bwoko ntazi ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byagiye bibaho noneho igihe kiragera bamwe baravuga toya ati twe gasuzugo turakanze abahungu bibikaho ifumba baganishyamba ntibyagiye bibahira abagambanyi baba benshi cyane abandi barabacengera babwira ko bagiye kubacungura bagiye kugira icyo babafasha noneho bamwe bayoboka FPL kubera indonke kubera ibibazo rusange kubera se kunanirwa bamwe bagambanira FDLR nuko iba ikivume ku isi hose birakomeza havuka imitwe itandukanye hazamo CNL DFRN dufite rudurunana dufite nabandi abo bantu bose uko bagiye bagerageza bagiye baba nk'abantu ruvumwa intera hamwe nicyo kintu rero nkundira inkotanyi iyo zamaze gukora ikintu zimaze kudoda ikoti zishaka kukwambika aryo rya zidode zivuga ko ari waridoze nuko abantu bitwa intera hamwe ndetse n'abamako makuyu nguyu ibyo byabaga ari akana kareba ati nawe ni intera byatumye mita nkunda n'iryo zina kubera ko ntabwo ushobora kunyita ikintu ugira ngo uri kuntera ubwoba ndabikubwira nti ndiyo noneho ugire icyo ntwara njyana mu rukiko wiyahura kiyahura bibaho isi iba muri sensibilisation abandi baratereranwa n'uyu munsi iyo tubivuze tukavuga tuti gira icyo uterera gira icyo ufashije bene wanyu abantu bamwe usanga mwavuga ati wabuze ibyo ukora ariko ubu isaha y'indyarya igeze ku isahani mugiye kureba ibigiye kuba noneho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ati oya FDLR ni fashwe kugira ngo yirukane FPL ifasha iyo ngiyo iyo mitwe irwanira muri Kongo ariko ari ya FPL n'Ubugande kugira ngo intambara irangire muri mu burasirazuba bwa Kongo FDLR igomba gufashwa M23 nayikarira ati reka dati FDLR niyo yadukubise bafite abasirikare barenga 1000 bari ahangaha nibo badukubise ati rwose tumerewe nawe turasumbirijwe amahanga nayo ati reka dati izi ntambara zigomba kurangira ya Sofia nayo ati reka dati twebwe nta gihugu dufite cyo kurwanamo tuzarwanira hehe nibagume hamwe bakubitwe impande zose ibyo mbabwira ntabwo ari indoto ntabwo kuko icyizere kirahari kandi hari nibyo tubona bigaragara hano kwa ya maso n'ibitagaragara birahari byanze bikoze ntabwo abanyarwanda bazakomeza kurira akarere gakomeze kurira abantu bakomeze kwicwa n'abantu batagira ubwenge abicanyi gusa nta kindi kintu bashoboye ya saha indyarya igeze ku isahani rero niki nuko mugiye kubona abantu benshi bababwira ko babashyigikira gati burya wa wundi yari jyewe n'uwatanze idolari rimwe azakubwira ko yari yatanze miliyoni n'uwatanze idolari 1000 azakubwira ko burya yatanze miliyari na wa wundi wakuvumiraga kugahera wa wundi wabwiraga ati burya ati watanga umusanzu akubwira ati burya hari ahandi nawe utangaga ati burya narawutangaga
indyarya nuko zimeze ndababwiza ukuri ko ibi bitaratangira abantu barahora ati ariko se timwebwe muzajya muvuga ati timwashyizeho ikigega tukabahereza amafaranga inkunga cyakora arabajya babimbwira hari nabande babatumwe nyine nizo nzego ziperereza ryabicanye nkabareba nkabihorera baba andi bose bajyaga ngo ngo makongo rwose ngo ibi bintu barihe na nimero ya telefone ntayo bayivanye ariko be nabo tuba tubazi kuko iyo umuntu ari kintu kimwe nababwiye ndababwira nti mu bintu bibiri ugomba kwirinda kugira ngo simbizi niba ari iki kiganiro nabivuzemo hari ibintu ugomba kwirinda kugira ngo usukure roho yawe cyangwa usukure intekerezo zawe z'imbere atari zingiza hari inyama yanduye utagomba gushyira mu nzu inyama yanduye nuko ngo inyama yanduye ninyivuga hamwe uraba ngo yinguzanye iby'amadini hari isengesho cyangwa ikifuzo udashobora kugera cyangwa ushaka kwimuka mu ntekerezo mu nzu yawe harimo inyama y'ingurube kirazira kiziririzwa waba uyirya waba utayirya hari isengesho cyangwa se ikifuzo cyangwa integuro ya roho imbere ushaka kwimuka mu nzu yawe harimo inyama y'ingurube hari ikintu udashobora gukora mu mubiri wawe harimo nima imana avuga gute igitonyanga cy'inzoga mubyemere ntimubyemere harimo umugore uri mu butinya nka muri ya minsi yabo ibyo bintu bitatu ushaka kwimuka hari ikintu cyakunaniye kukugeraho hari ahantu ushaka kugera ngo urebe hirya aho ngaho roho yawe ibiri ahantu hari safi inzu yagomba kuba irimo amazi gusa nayo atekanye irimo umubavu mwiza niba ushaka kwimuka uhazagira ubigerageza niba hari ikintu cyananiranye ukajya ubona kiri gupfa buri munsi utazi ukuntu bigenda uzagerageza ibyo bintu bitatu nkubwiye okay none rero hari abantu benshi cyane batazi ko ibyo bintu bitatu kiziririzwa umuntu akakubwira ibintu ashatse byose yaborewe inzoga ziri ku maso no kwijwi kubyumva yarangiza akakubwira imishinga ntabwo ari uko bimeze narababwiye ngo ngiye nta muntu urusha gukunda inzoga no kuzinywa ariko hari aho ntagomba kuzikinisha ntabwo ugomba guhamagara ibyo ubonye byose kubera ko wasinze ibyo bintu bitatu muzabigerageze n'ibitatu niba hari icyananiranye mu buzima bwawe busanzwe imishinga yawe niba ushaka kwimuka ukava aho ngaho wicaye ukagenda ukareba hariya hirya hari ibintu bitatu ugomba kubahiriza kandi ukabigira umugenzo niba ibintu by'umunsi umwe wakoze umunsi umwe zafata ikiringo cy'amezi abiri niba nta kizaba kirahinduka ubwo nawe uzaba uro gukorerwa ayandi masengesho hanyuma rero abo bantu b'indyarya isaha y'indyarya yageze ku isahani ndagira ngo mbabwire ngo igihe kirageze kugira ngo abaciraga abandi manza zibera bacirwe urubanza rw'ukuri makosa yabo agiye kukarwa ndakubwira tekinoloji irahari ibyaha byose byarabitswe byageze ku mugaragaro byose biragaragara aka kanya ntabwo ari ukwandika gusa ni amajwi n'amashusho n'inyandiko byose aka kanya birabicika ntabwo ngiye kujya kure rero nagiraga ngo mbabwire ko ubutumwa bwanyu bwose bungeraho ubwo ndasoma n'ubwo mubona ko bushobora kuba ntacyo mbuvugaho akenshi ndabwifashisha mu biganiro byanjye ikindi murantunga ikindi nuko hagire uruhande uhagararamo uwanduye akomeze yandure ntukomeze kuyumbayumba uva aho ujya ubundi abakozi nabo bagororerwe igihe ni iki murakoze reka mbasezeze ka karimbo kamako ubundi tuzongera ejo hari ikiganiro mfite cy'igiswahili n'ibintu nshobokera gishobora kuza kubageraho muri iyi weekend murakoze bye
bujura murebe atabatamu manga fatu muzuko mukubita hasi ugetso bihehe ntabwo ari inama ukinga ugenda uramuri ntibucya bantu b'abagabo ukinga araramuri ntibucya ntabwo mucumbitse ukinga ukorera muri ntibucya wambaye amapeti ukinga wakwiga muri ntibucya bantu b'abagabo Fatu musiko mukubite hasi,